Yesu ashimwe shizare si terapete Imana iguha umugisha cyane cyane wowe wahisemo gusenga ubudasiba Imana ikwiteho mu izina rya Yesu wa Nazareti tugiye gusenga isengesho rya saa sita isengesho rya saa sita rero hari abantu benshi batazi kurisenga hari abantu benshi batazi ko bagomba gusengana rino sengesho saa sita ni igihe umuntu aba ananiwe ni isengesho rero uba ugomba gusaba imbaraga saa sita ni igihe uba ushonje ni isengesho nyine ryo gusengera ibyo kurya cyangwa se byo gusaba ibyo kurya icyo ni icya kabiri saa sita ni igihe siteresi ziba zimaze gusa nk'aho zitangiye kukuzaho ni igihe cyo kwiyoza kwikuramo siteresi mwibuke yuko Daniyeli yasengaga gatatu ku munsi bamutegeye ku mana ye ariko akomeza gusenga gatatu ku munsi akenshi abantu benshi dusenga mu gitondo tukongera gusenga ku mugoroba kubera ko saa sita tuba turi muri siteresi nyinshi satani rero saa sita kuko bazi ko tutahasenga arahadutegera akaduteza kuvuga nabi akaduteza abantu babi batuma tuvuga nabi akaduteza imibabaro akaduteza umunaniro akaduteza inzara nyine ibintu bituma twumva tutari areze arabiduhereza saa sita ariko saa sita nagira ngo nkubwire ntabwo ari isaha yaremewe kunanirwa birashobora ko ushobora kugira imbaraga kuva mu gitondo kugeza ku mugoroba ushobora kugira ibitekerezo byiza byishime kuva mu gitondo kugera ku mugoroba ushobora kubaho uri umuntu managinga siteresi buri saa iyo ari yo yose ndakwinginze rero saa sita nujya mu kapozi ujye usenga amagambo makeya usenga amagambo makeya ariko ukarasa ku ntego mu izina rya Yesu ukavuga ko uri umunyembaraga icyo ntuzakibagirwe uvuge ko uri umunyembaraga igihe cyose uri umunyembaraga ku mubiri uri umunyembaraga ku mwuka ujye ubyatura ko uri umunyembaraga kandi noneho usabe n'Imana iguhe izo mbaraga hano ndi kubwira abantu babiri hari umuntu ushoboye kurema hari n'umuntu ushoboye gusaba mwese muzi gusenga ari urema azi gusenga ari n'usaba azi gusenga biterwa n'icyiciro ugezemo cy'umwuka niba rero uri umuntu uri mu gihe cyo gusaba usenga isengesho buri gihe cyo gusaba bwira Imana iguhe imbaraga ikongeza imbaraga ubashe kujya mu kazi uri umunyembaraga ubashe gutanga umusaruro mu kazi ubashe kongera gutekereza neza ubashe kongera kuvuga neza niba uri umuntu urema itangire wiyatureho ko uri umunyembaraga vuga ngo urashoboye vuga ngo ntago unanirwa vuga ngo utekereza neza vuga ngo aka kanya nonaha imbaraga zanjye ziragarutse mu izina rya Yesu wa Nazareti urangize uvuge ngo stress zose mumvemo uzikuremo mu izina rya Yesu wiyuhagize amaraso y'Yesu yo muri aka gahe ka saa sita wuhagire mu bwonko bwawe wuhagire mu bitekerezo byawe wuhagire mu izina rya Yesu usaba Imana iguhe ifunguro rigukwiriye iguhe ibyo kurya bigukwiriye niba utarabibona niba wanabibonye ubisengere mu izina rya Yesu wa Nazareti ubyaturemo imbaraga ubyatureho bikugwe neza ubyatureho bituma ukorera Imana ubyatureho bitume ugira ubuzima aho kugira ngo ubwice hari ibyo kurya byangiza imibiri hari ibyo kurya byangiza imitima hari ibyo kurya byangiza ubugingo ibyo byose turabizi ko ibitwinjiramo byinshi bitwangiza gusengera ikintu cyose kigiye kukwinjira mu gifu gusengera ikintu cyose ugiye kunyuza mu kanwa kawe kuko kiba cyavuye ku isi satani akuruzaho inda mwibuke ko satani akuruza inda ku butaka satani akuruza inda ku butaka nicyo gihano yahawe bamuhaye n'igihano cyo kurya umutaka inzoka Imana yamuhaye igihano ngo genda wanzoka ngo igihano cyo gukuruza inda ku butaka ngo kandi ngo uzatungwa n'umukungugu ni ukuvuga ngo ahantu duhinga ubutaka duhingamo satani n'ibyo kurya bye ushobora gusarura mu murima satani yariyemo ushobora gusarura mu murima satani yakandagiyemo ushobora gusarura mu murima satani atuyemo kuko Imana yamuhaye ubutaka nk'ingoro ye niko nabyita ni nayo mpamvu tidwa delivre chaque chose ugiye kujya ugomba gusengera ikintu cyose kigiye kukwinjiramo ugomba kucyeza ukagikuraho umuvumo w'ubutaka ugakuramo umuvumo w'ikirere ugakuraho akaguru ka satani ugakuraho umunwa wa satani ntuze gusangira nawe mu izina rya Yesu wa Nazareti ibyo bintu ugomba kubizirikana ni nayo mpamvu abantu saa sita mpibanda cyane kuko akenshi abantu benshi bajya saa sita
bajya saa sita bagiye muri pose. Ntukajye wibagirwa iki kintu mu buzima bwawe ngo ushyire icyo kujya mu nda utagisengeye, utacyatuyeho ubuzima, utacyatuyeho amaraso ya Yesu, utacyatuyeho kugutera imbaraga. Hati utazajya ujya ugahita usinzira, hati utazajya ujya ugahita ucika intege. Abantu benshi barajya saa sita ibitotsi bikabafata, abandi bakajya saa sita bakumva abantu bari marareze ntabwo bameze neza. Uwo ni umuvumo wa Satani, uwo ni umuvumo wa Satani. Ugomba kwatura, ukatura ko ibyo uriye byose bikugwa neza mu izina rya Yesu wa Nazareti. Ubwo rero ni ibintu bitatu by'ingenzi saa sita ugomba gusengera. Cya mbere nakubwiye gushyirwamo imbaraga. Icya kabiri ni ukongera kwiyuhagira, ukongera ukaba umuntu mushyashya, ukaba rejenere. Icya gatatu ni ugusengera amafunguro mu izina rya Yesu wa Nazareti. Ngaho fatanya nanjye gusenga mu izina rya Yesu, usubiramo aya magambo. Uwiteka Imana Nyiringabo, Mana y'urukundo n'imbabazi, wowe Mana ya Daniyeli, fasha icyemezo cyo gusenga aya masaha ya saa sita, kuko Daniyeli yasengaga gatatu ku munsi. Ndagushimira ko wabanye nanjye mu gitondo kugeza kuri ino saha. Nakubonye ntabwo nigeze nkubura, wabanye nanjye, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Nonaha aka kanya rero ndikuramo ibibi byose Satani yaba yanyandurishije, nditandukanya n'amasitresi y'ubuzima, ndikuramo imibabaro yanteye, ndikuramo agahinda yanteye, indwara yashatse gushyira mu buzima bwanjye, zose nizimvemo mu izina rya Yesu. Amaraso meza ya Yesu nongeye kuyagotomera, nongeye kuyanywa kugira ngo nkuremo ikibi cyose, kugira ngo nkuremo indwara yose, kugira ngo nkuremo umunaniro wose, kugira ngo nkuremo imbaraga zose zica intege mu izina rya Yesu wa Nazareti. Ndatangaza ko nonaha nsubiranye imbaraga zanjye, nsubiranye imbaraga zanjye. Ndi umunyembaraga buri saha, ndi umunyembaraga, ndi umunyembaraga ku mubiri, ndi umunyembaraga ku mwuka. Icyo nkoze cyose kirakunda, buri saha nyikoze hose kiremera mu izina rya Yesu wa Nazareti. Kubw'amaraso ya Yesu mbaye umunyembaraga, kubw'amaraso ya Yesu mbaye umuntu ushoboye, kubw'amaraso ya Yesu ntabwo ncika intege, kubw'amaraso ya Yesu buri gihe cyose, buri saha yose ndi aktifu, ndi energetike mu izina rya Yesu wabambwe ku musaraba i Gorogota. Ndasengera amafunguro, ndasengera amafunguro yaba yageze mu gifu cyanjye ndetse nataragiramo mu izina rya Yesu. Umuvumo wose wavumye ibyo kujya mu izina rya Yesu nitandukanyije nawo. Umuvumo wavumye ubutaka ndawukura muri aya mafunguro. Umuvumo wavumye kirere ibyo kujya byavuyemo nitandukanyije nabo. Umuvumo wavumye ababisaruye ndetse n'ababihinze nitandukanyije nabo. Umuvumo wavumye inganda zakorewemo nitandukanyije nawo mu izina rya Yesu wa Nazareti. Aka kanya ibyo kujya ndiye bibi byo kujya byera, ibyo kujya bitera imbaraga, ibyo kujya birinda umubiri, ibyo kujya birinda mu izina rya Yesu indwara. Ono pisado Jezikri, umwuka wo gutera indwara uturutse mu biryo ndawunetararije mu izina rya Yesu wa Nazareti. Ndawukumiriye ku buzima bwanjye. Ikikoze mu kiganza cyanjye cyose kigomba kuba cyera. Wa kiganza cyanjye we ndagukarabije mu maraso ya Yesu. Icyo wakiriye kibe cyera, kibe igihumanura, kibe igikiza, kibe kirinda mu izina rya Yesu wa Nazareti. Iki ni ikiganza mu izina rya Yesu wa Nazareti kigomba gutanga ubuzima, kigomba gutanga ubuzima. Iyo nyirambuye no ku barwayi barakira. Ni nayo mpamvu iyo nyikojeje mu byo kujya, ibyo kujya birahumanuka ni otomatike n'ako kanya, kuko n'ibiganza byera biri mu maraso ya Kristo Yesu wa Nazareti. Ndagushimiye ko kubyemeye Kristo mwiza. Ndagushimiye ko uyu munsi ukomeje kumbera mwiza, uyu munsi ukomeze kunyohera, uyu munsi ukomeze kumbera Imana, ukomeze kunyiyereka. Amasaha asigaye imbere yanjye unyiyereke kurushaho, unyisurire cyane kurushaho, dusabane cyane kurushaho, ibyaha byanjye bijye kure yanjye kurushaho, kandi umugambi wawe ukomeze gusohora ku buzima bwanjye kurushaho. Mu kazi ukomeze kunshoboza, imitego irimo ukomeze kuyikuramo, ibindwanya ukomeze kubindinda, ibimpiga ukomeze kubimpiga, ukomeze kunshyira mu mababa yawe, ukomeze kumpisha, urinde umuryango wanjye, urinde byanjye byose, urinde imigisha yanjye, urinde njye ubwanjye, urinde umubiri wanjye n'umutima wanjye n'ibitekerezo byanjye byose. Nkomeje kubishyira mu kiganza cyawe Kristo mwiza. Amen.